mwagize neza kudukurikira. Mu myemerere y'abatuye isi, ukuza kwa Yesu, ubuzima bwe ku isi n'uburyo yayivuyeho ni ingingo itavugaho rumwe n'amadini cyane cyane afite imyemerere ya gikristo ndetse n'idini ya Islam. Aba Islam bakoresha igitabo cya Quran bemera ko cyahishuriwe intumwa y'Imana Muhammad ubwo yari mu bwa Hilaya mu bikorwa byo kwibuka no gusingiza Imana. Naho amadini ya gikristo yo agakoresha igitabo cya Bibiliya bivuga ko ari ibyahumetswe byera. Ibitabo byombi yaba Quran na Bibiliya birimo inkuru n'amategeko bijya guhura cyane cyane nko mu gice cy'isezerano rya kera mu nkuru za Musa, abakristo bita Mose, abanyamisiri, amategeko y'ibizira n'ibiziruwe. Nyamara iyo bigeze ku gice cy'isezerano rishya gisa n'ikibanda ku buzima bwa Yesu Kristo, biratandukana cyane. Imyemerere ya Islam kuri Yesu cyangwa se Isa na nyina Mariya Miriam bikomoka mu gitabo cya Quran n'inyigisho z'intumwa y'Imana Muhammad. Islam yemera ko Mariya ari we nyina wa Yesu, yamubyaye mu buryo bw'igitangaza budasanzwe. Kandi Islam yemera ko Mariya na Yesu ari abanyacyubahiro ndetse bafite urwego n'umwanya uhambaye kuko ari zimwe mu ntore mu bindi biremwa. Gusa bakavuga ko ubuhambare bafite butabashyira ku rwego rwo gusengwa, ahubwo ko n'abari abantu uretse ko Imana yabahaye urwego rw'icyubahiro. Iyo myemerere ya Islam ivuga ko Mariya nyina wa Yesu ari umugore w'umunyacyubahiro watoranyijwe akaba n'intore mu bandi bagore mu isi. Ibyo bigaragazwa n'imirongo myinshi dusanga muri Quran imuvuga ibigwi byiza byamuranze. Muri iyo mirongo hari aho Imana yagize iti, ibuka igihe abamarayika bavugaga bati, yewe Mariya, mu by'ukuri Imana yaguhisemo irakweza igutoranya mu bandi bagore bose b'isi. Yewe Mariya, icishe bugufi wumvira Imana yawe, wubame kandi wuname hamwe n'abunama. Kunama bivuze gusenga. Aho ngaho ni muri Quran ibice bitatu umurongo wa 42 kugeza ku 43. Uyu murongo wa Quran ugaragaza ko Mariya ari umwe mu bagore batoranyijwe mu gutinya Imana bakayubaha cyane. Si ibyo gusa, ndetse no mu bice bya Quran hari igice cyitiriwe Mariya cyose, kandi byose bigaragaza icyubahiro n'urwego Islam iha Mariya. Kandi byo ntibyabura kuko inkomoko ye ari nziza nk'uko Quran bivuga, ndetse ikabigaragaza ko Mariya yaturutse ku babyeyi batinyaga Imana cyane. Igitabo cya Quran kivuga inkuru ko igihe nyina wa Mariya yari amutwite yagambiriye ko namubyara azakorera Imana akaba umukozi ku rusengero rw'i Yerusalemu. Nyuma yaho rero yaje kubyara umukobwa maze amwita Mariya. Nyina abwira Imana ati, Nyagasani, dore namubyaye ari umukobwa, kandi Imana izi neza icyo nabyaye, kandi umuhungu si kimwe n'umukobwa. Namwise Mariya, kandi mugukinzeho n'urubyaro rwe, uzabarinde Satani wavumwe. Aho ngaho ni muri Quran ibice bitatu umurongo wa 36. Ubundi mwemerere ya Islam mu kuza bwa Yesu Kristo ni iyihe? Naho se imyemerere ya Islam ku iherezo rye yo ni iyihe? Quran igaragaza ko Yesu yabayeho ari umunyacyubahiro, yahawe ubutumwa akiri umwana muto. Imana yamwigishije igitabo n'ubugenge, imuhishurira igitabo cy'ivanjiri nk'uko bigaragazwa mu mirongo ya Quran ikurikira. Imana yamwigishije igitabo n'ubugenge, imwigisha igitabo cya Tuwarati n'ivanjiri. Aho ngaho ni muri Quran 3:48. Uyu murongo ugaragaza ko Yesu yigishijwe ibyari mu gitabo cya Taurati cyamanuriwe intumwa Musa nk'uko Islam ibyemera, akanahishurirwa igitabo cy'ivanjiri cyari gikubiyemo inyigisho z'amategeko byari biturutse ku Mana kugira ngo biyobore abantu inzira y'ukuri. Yesu rero ngo yakomeje kubwiriza ubutumwa yahawe n'Imana ikamwohereza ku Baisirayeli. Bisobanura ko ubutumwa bwa Yesu bwari ubw'Abayisirayeli gusa, nk'uko bigaragazwa n'amagambo y'Imana muri Quran aho igira iti,
ni intumwa ku Bayisiraheli. Aho ngaho ni muri Korowani 3:39. Imyemerere ya Islam ivuga ko ubwo butumwa bwa Yesu yabushimangiye akoresheje ibitangaza byinshi bitandukanye kandi bidasanzwe kugira ngo abo yari atumwe babone ko yahawe imbaraga n'ubushobozi birenze ibyo bari bazi, maze ibyo bitume bamwemera ko ibyo avuga ari ukuri guturutse ku Mana. Muri ibyo bitangaza rero Yesu yakoze, twavuga nko kuba Yesu yaratangiye kuvuga ari uruhinja, ndetse bigashimangirwa n'amagambo y'Imana muri Korani aho yagize iti azavugisha abantu mu buto no mu bukuru. Aho ni muri Korani 3:36. Islam ivuga ko kandi Yesu yavuraga zimwe mu ndwara zananiranye akanazura abapfuye. Ibyo bishimangirwa na Korani aho igira iti nkiza ubuhumyi n'ibibembe kandi nzura abapfuye kubw'ubushobozi bw'Imana. Imyemerere ya Islam ivuga ko hari n'ibindi byinshi Yesu yakoze ariko atabikoraga kubw'imbaraga n'ubushobozi bwe, ahubwo byabaga ari kubw'Imana kugira ngo bibe gihamya ku bantu kw'ibyo azanye ari ubutumwa bwiza bw'Imana bw'ukuri. Ikindi ni uko intumwa yoherezwaga ku bantu yabakoreraga ibimenyetso n'ibitangaza bigendanye n'umwuga wabo, ariko ibyo intumwa yakoraga byabaga birenze ubushobozi bafite kugira ngo babone ko ntawe ushobora kubigira keretse bihawe n'Imana yo ishobora byose. Islam ivuga ko Yesu yakomeje kubwira abantu ubutumwa yahishuriwe, ariko nk'uko byagendekeye izindi ntumwa z'Imana, hari bamwe bamuhakanye barwanya ubutumwa bwe, baramwanga, baramugambanira kugeza ubwo bateguye imigambi mibisha yo kumwica no kumubamba, ariko ntibabigeraho. Aha niryo zingiro ryo kutumva kimwe kw'amadini ya Gikristo na Islam, kuko Islam yo ivuga ko Imana yamukijije yumva ubusabe bwe n'akababaro ke no gutakamba kwe, nk'umukunzi wayo imurinda kwicwa no kubambwa nk'uko bari babiteguye. Ibi bishimangirwa na Korani aho Imana igira iti nk'uko bigamba bavuga bati mu by'ukuri twishe intumwa y'Imana Yesu mwene Mariya, nyamara ntibigeze bamwica, nta nubwo bamubambye, ahubwo bagiriranyirijwe undi muntu, ndetse nabo ubwabo uwo bishe bamushidikanyaho ko nta bumenyi bari bamufitiye uretse gukurikira ibyo bakekaga, kandi uwo bishe ntibari bazi neza ko ari Yesu. Korani 4:57 Abayisilamu ku iherezo rya Yesu bavuga ko abashatse kumwica no kumubamba batigeze babigeraho, ahubwo Imana yamutabaye iramukiza. Iyi shusho y'umwe mu bigishwa be bari bahari, maze abari we bica baramubamba bazi ko ari we Yesu. Naho Yesu we bakavuga ko Imana yamuzamuye mu ijuru, baramubura nk'uko Imana ibishimangira muri Korani igira iti igihe Imana yabwiraga Yesu iti mu by'ukuri ngiye kugusinziriza nkuzamura iwanjye maze ngukize ba bandi bahakanye. Ni Korani 3:55. Bibiliya yigisha ko Yesu yabaga mu ijuru mbere y'uko aza ku isi, kandi akaba ari umwana w'Imana ikunda ikanamwishimira. Mika yahanuye ko Mesiya yari kuzavukira i Betelehemu, kandi yanavuze ko yabayeho uhereye mu bihe bitarondoreka. Soma Mika 5:2. Abakristo bavuga ko ari kenshi Yesu ubwe yivugiye ko anayigize umuntu ngo ibashe kwegera abantu bayo. Yohana 3:13 n'ibice 6:38 ndetse n'ibice 12:4. Bakomeza bavuga ko igihe Yesu yari ikiremwa cy'umwuka mu ijuru, yari afitanye n'Imana ubucuti bwihariye. Inyandiko za Bibiliya zivuga ko Yesu yavuye mu ijuru ku bushake maze aza mu isi aba umuntu. Aho Imana ngo yakoze igitangaza, ifata ubuzima bw'umwana wayo w'imfura ibwimurira mu nda y'umuyahudikazi w'isugi witwaga Mariya. Ntibyabaye ngombwa ko Mariya abonana n'umugabo, bityo rero yabyaye umwana wari utunganye amwita Yesu. Luka 1:30 kugeza ku 35.
ubuhanuzi bwasohoye hamwe n'iby'Imana ubwayo yivugiye bugaragaza ko Yesu yari we Mesiya cyangwa Kristo. Matayo ibice 16 umurongo wa 16. Bibiliya kandi ivuga ko Yesu yabaye mu ijuru ari ikiremwa cy'umwuka igihe kirekire cyane mbere y'uko aza mu isi. Yohana ibice 3 umurongo wa 13. Mu gihe cyo ku isi Yesu yari umwigisha, yarangwaga n'ubwuzu kandi yatanze urugero rutunganye rwo kumvira Imana. Matayo ibice 9 umurongo wa 35 kugeza ku 36. Bibiliya ivuga ku iherezo rya Yesu. Reka dore ko byagenze ubwo bagenzaga Yesu ngo bamufate, nk'uko inkuru za Bibiliya ziri muri Matayo, Luka na Yohana bibigaragaza. Matayo 26 umurongo wa 47 kugeza ku 56, na Luka ibice 22 umurongo wa 47 kugeza ku 53, na Yohana ibice 18 umurongo wa 3 kugeza ku 12. Mu gitabo cya Mariko ibice 12 umurongo wa 43 hagira hati: akibivuga Yuda umwe muri abo 12 azana n'igitero gifite inkota n'ishyimbo giturutse ku batambyi bakuru n'abanditsi n'abakuru. Ku murongo wa 44 akagira ati: ariko umugambanira yari yabahaye ikimenyetso ati: uwo ndi busome n'uwo, mufate mu mujyane mumukomeje. 45 nuko asohotse uwo mwanya aramwegera aramubwira ati: mwigisha. Aramusomagura. Ku murongo wa 46 baramusumira baramufata, maze umwe mu bahagaze aho akura inkota ayikubita umugaragu w'umutambyi mukuru amuca ugutwi. Tugaragara mu ifatwa rya Yesu harimo umugambanira n'abamushyigikiye, kuko Mariko 14 umurongo wa 47 hagaragaza uwafashe inkota arwanya abari baje gufata Yesu. Ibyo kumurwanirira ntibyarambye kuko abari bamushagaye mu bigishwa be bageze aho barahunga. Mariko 14 umurongo wa 50, maze abe bose baramuhana barahunga. Nyamara Bibiliya igaragaza ko Yesu yafashwe ajyanwa mu rukiko acirwa urubanza, atangira inzira ibabaje yamuganishaga ku musozi yagombaga kubambirwaho. Matayo ibice 27 umurongo wa 31 kugeza ku 52, Mariko ibice 15 umurongo wa 20 kugeza ku 38, na Luka ibice 23 umurongo wa 26 kugeza ku 46, na Yohana ibice 19 umurongo wa 16 kugeza ku 30. Abantu benshi cyane bakurikiye Yesu ubwo yavaga mu rukiko yerekeza inzira ya Karuvali. Amakuru y'uko yaciriwe urwo gupfa yari yakwiriye muri Yerusalemu yose. Abantu b'ingeri zose barahuruye bajya aho yagombaga kubambirwa. Bari barasezeranye kutagira icyo batwara abayoboke ba Yesu mu gihe cyose bazaba bagejeje Yesu mu maboko yabo. Bityo abigishwa ba Yesu hamwe n'abizera bari muri uwo murwa ndetse n'ahazengurutse bakurikiye abari bashoreye Yesu, ariko ntacyo bagombaga gutwarwa. Ubwo Yesu yari akimara gusohoka mu rukiko rwa Pilato, bafashe umusaraba bari barateganyirije umwambuzi Baraba, umwikoreza ku ntugu ze zari zuzuye ibikomere ndetse ziva amaraso. Hari bagenzi ba Baraba babiri bagombaga kwicwa mu gihe kimwe na Yesu, kandi nabo bikorejwe imisaraba yabo. Aha inkuru ni ndende, ariko igaragaza ko Yesu yaje kubambirwa hagati y'aba bambuzi babiri bakoranye urugendo rujya Karuvali. Bityo Bibiliya ivuga ko Yesu yabambwe agapfira ku musaraba, akaza kuzuka nyuma y'iminsi 3 ari mu mva, kandi kuzuka kwe kukagaragaza intsinzi no kurokorwa kw'abatuye isi kuko ubukristo bubyigisha. Ibitabo bitagatifu Korani na Bibiliya byombi bigaragaza ko byemera Yesu, bigatandukanira ku buhambare bwe no ku buryo yavuye ku isi. Nitwa Didas Turirimbe, bashimiye ko mwabanye natwe. Mugire ibihe byiza.